uyu ni Reverend Pastor Niyonzima Claude ndabashuje mu izina rya Yesu nzi neza yuko Imana igukunda Imana irankunda irabakunda iradukunda mwese irabakunda nkuzana ijambo rivuga ngo rero niba gacakara gusize urushishi ntiruka gukange niba gacakara gusize urushishi ntiruka gukange Bibiliya ivuga ngo Yesu amubonye amugirira imbabazi hari umubembe wari urwaye ibibembe muri Matayo 8:1 hari umubembe wari urwaye ibibembe Yesu amubonye amugirira imbabazi reka Yesu akugirira imbabazi Yesu agusange mu rugo rwawe agusange muri famiye agaca karagusize ntabwo urushishi ruri bugukange humura ibyo nyuramo byose nturi wenyine Yesu aje kukugirira imbabazi mwene data mushiki wanje muvandimwe wabuze urubyaro wabuze urushako wabuze ubucuruzi bwaranze ibyo ukora byose ntabwo uri wenyine Yesu agufitiye imbabazi ya Reverend Pastor Niyonzima Claude I love you so much ndi Kigali mu Rwanda ndagukunda ni Kwizera Yesu TV niho turi ndakuraritse ndagutumiye ntukabure kuri Chano yitwa Kwizera Yesu TV. Telefone zanjye ni plus 257 8581597. Plus 257 8581597. Ushaka ko dusengana nawe, rero iyo nimero iri kurekara hanyuma wayihamagara uri ku isi yose ntacyo bitwaye twasengana nawe imana yarokoye abandi nawe irakurokora imana yarinze abandi agaca nawe irakurinda agaca humura agaca ntacyo kazagutwara nta sengesho ry'umunyagara ribaho isengesho ryose usenga kwizera kwa ufite usenga isengesho Yesu Kristo yitegwe kukurinda agaca yitegwe kukurinda ishishi ninjangwe nimbeba nibiki byose humura imbe inyoni ifite uburenganzira bwo kukunyaho ariko ntifite uburenganzira bwo kukwarikaho inyoni yakunyaho ariko ntifite uburenganzira bwo kukwarikaho komera ushikame imari kumera mu gisha mu izina rya Yesu amena yari Pastor Niyonzima Claude I love you so much ndabakunda cyane.